uko kibaho ntaje nakize ngo n'abantu bakunda guterura ubwahantu ngo kibungo bagendera kudutaro oya kibungo iraroga ni ukuri ku Imana iraroga ntabwo wabeshye imyaka 80 ufite ntabwo wabeshye ntabwo nabeshye cyakora ntabwo ari bose ntabwo ari bose rero hari ukuntu nakubonye bintera amatsiko yo kugira ngo yenda tunasobanukirwe byimbitse yenda by'uburwayi kuko abantu benshi bagenda bavuga ibintu bitandukanye kuri ubyo burwayi bwawe byaturutse kuki icyo kibyimba cyaje gute cyagiye gikura gute cyarizanye gisa n'ikibyimba noneho bakambwira aho kimaze gukura bambwira ngo ubwo ni nkabi noneho cyagiye nanjye uri kureba ndi kugenda Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Shatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu Mugihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro ubwo watubanjirije Yes, reka nsuze cyane mwese abakunda n'abakurikira ibiganiro by'Impanuro TV n'umuri nongeye kaze mwese aho mudukurikiye muri komeze kugubwa neza kandi namahoro y'Imana akomeze kuba kuri mwebwe rero ndi yarepase kwizera uyu munsi natembereye cyane ndi mu burasirazuba bw'u Rwanda ndi mu gice abantu benshi cyane bazi nka Kibungo ahantu abantu benshi cyane bazi amateka yaho agiye atandukanye bagiye bamenya ariko uyu munsi cyane icyatumye ngiye na muri ka gace ntabwo ibi biri mu byo natekereje ariko mbonye umukecuru umeze gutya ndavuga nti wa muganiriza kumva n'umukecuru mbonye agenda saba abahisi n'abagenzi kugira ngo nabashe kubaho numva ngize impuhwe nyinshi cyane nk'umwana ubonye umubyeyi ufite ubumuga nk'ubu ngubu nifuza kuganira nawe byinshi nubwo bitoroshye cyane kubona uko waganira nawe binajyanye nuko umukecuru ugeze muri iyi myaka nabona uburwayi ngo amaranye imyaka irenga 28 afite biraza no kugaruka cyane kuba nta n'umuntu afite umureberera navuze nti reka mwegere tuganire kugira ngo mbashe kumenya byinshi cyane bimwerekeyeho kubera ko ubuzima arimo bwatera buri mwese kwibaza mukecuru rero twe turi abanyamakuru nifuje kuganira nawe rakoze cyane kukanya ugiye kuma kugira ngo n'abantu badukurikiye baze kumenya amakuru yiguze gufunga kutubwire nkuri kuganira n'umwana we sibyo hari abantu benshi cyane bari kutureba bari ahantu henshi cyane atandukanye ku isi buriya hari iyo uri kureba ndababariza baba bantumye kugira ngo nganire n'abantu batandukanye kugira ngo mu buryo kugira ngo turusheho kumenya imibereho y'abantu baba bari hirya cyane yenda aho abayobozi batandukanye n'abatajya abasha kugera kubera akazi kenshi cyangwa se n'abantu batajya bamenya ko ibyo bintu biho cyane cyangwa se bishoboka sibyo muraho ariko eh hari yasubiza nyango Yesu ashimwe Yesu akuzwe Yesu akuzwe iteka ryose muraho mwese murakomeye none ngashimwe ni ukuri rero ndizera ko nta kibazo ubu ngubu ndabonurana namwenyuye bantu zakwenda kubona abantu bakwegira ngo bakuganirire nanga twenge bisuga kubita kugira ngo bigende neza bigende neza ageze kuri kunsetsa Imana ba umugisha nkuko nyine munsuye kabumenye uko meze ubwo nyine nshimiye Imana kuko amaherezo icyo ubufasha ubwo nyabwo nzabigeraho n'ubufasha nabwo buzajya bugenda buza nzabigeraho ku bubasha bw'Imana kubera nta kintu nifitiye mu rugo uretse najyaga njya guhinga nyahinga bigatengera bikambabaza nicyo cyatumye binamanuka gutya ubu rero mpita njya kwisuka utwo mbonye ngo utwo utwo ntabwo nkarurira ngo ni uko nta kintu ndya nta kintu kintunze mu rugo nta kambaro ngira ngo ni uko ni uko nyemereye na akakenda se akakenda nakaguze muri gize
Muri give. Muri give bwo ni hehe? Give ntago baduhaye. Give. Ntago wumvise umushinga wa give wazi naho mu Rwanda. Ni wakugezeho. Uravuga uti ntago nasaza ngo nicwe n'inzara mbure nakambara. Mbure nakambara. Ngo nuko rero byagenze nambara ko ngako. Hasigaye nshimira Imana. Nuko. Rero nifuje kumenya n'amazina kugira ngo n'abantu badukurikiye bari kutureba hariya nabona ushaka kuba pepero basuhuze. Kuri ararimo abantu bari gukureba. Mbuge ngo iki sibwo nimba shohoje. Basuhuze nyine babwire ko muri kumwe babwire n'amazina. Ye muri aho. Ye. Ye nitwa Natalia Kantunguru. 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 Nitwa Natalia Kantunguru. Kantunguru. Ufite imyaka ingahe mukeje? Imyaka. Kandi 80. Imyaka 80. Wavukiye atari 70 ubwo ni 80. Wavukiye hano muri Rukumberi cyangwa wacu ni naho nyine Rukumberi nyine. Yego. Anatalia rero ngo tujye kugaruka mu buzima bwawe yenda gatoya mbere y'ukubona uburwayi buza kwambwiye ko bwaje nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda kire ngo nahani Rukumberi habereye ibintu biteye ubwoba cyane gire ngo mbere yenda Jenoside yakorewe Abatutsi Natalia abakuriye mu buzima ageze amere kujya mu ishuri ese mu myaka yawe mitwenda mu magambo make yawayibwira gute abantu batandukanye mbere y'kwenda ko ndatekereza abone urwego bwaje warubatse urugo yego tubyururemo muri make yawe ubuzima uko nabayeho nyuma Jenoside ubwo turebe mbere yaho gatoya mbere yaho urumva nari ngifite umusaza tubana ubwo nyine turahunguka tunaza twicaraho aza gupfa Jenoside yakorewe Abatutsi yakorewe Abatutsi mwarabanaga mwarabanaga yapfuye nyuma y'intambara yego bavuga Jenoside yakorewe Abatutsi yego rero nuko nabayeho ntyo mwamaze gupfa mbaho ntyo ibintu biragumya birakururuka gutyo rwafata agasuka ariwe twafatanyaga nuko ubwo mbaho gutyo mu bukene mbese mu bujiji ubwo rero numva nkubwiye ko nagiye kwa muganga noneho bakangura ati rero wowe ibintu byavurwa n'umuganga ukomeye uzagerageze ugeze Kanombe ngo rero nabuze ubushobozi nkuko nkareba sinjira icyondya nkareba nayangezayo nkayabura itamu kuyicarira ndekerayo ubu burwayi mu kuza kwabwo bwaje ari uburwayi bwaturutse bwaje nk'ikibyimba mbese ubwo ni mu buhe mwaka niba wibuka neza ni 94 95 ariko sivuga guhera mwaza iranga muntu oya ntacyo oya ntacyo igihe twije mu by'uburwayi ntago byibuka ntago mbizi ubu ntago nabimenye uwo mwaka kubera ibibazo byinshi ugenda unanyuramo byakugora kwita wibuka byarangoye cyane kubabyeyi nyine kuba ntibomere utuzi kuba ntacyo nimarira ngaho njya nkajya kunywa amazi ariko nsabirije akana nk'aka kakangirirayo ko muturage rero ibibazo byambanye uremere byarandemereye cyane mu mutwe aha rero hari ukuntu nakubonye bintera amatsiko yo kugira ngo wenda tunasobanukirwe byimbitse yenda by'uburwayi kuko abantu benshi bagenda bavuga ibintu bitandukanye kuri ubyo burwayi bwawe yenda binajyanye n'uko baba babona imiterere yabo kuko n'uburwayi bw'amayobera yego ubundi byaturutse kuki icyo kibyimba cyaje gute cyagiye gikura gute cyarizanye gisa n'ikibyimba noneho bakambwira aho kimaze gukura bambwira ngo ubwo ni nkabi noneho cyagiye nanjye uri kureba ndi kugenda nkura byo gusaza kirakonkoboka gutya gikonkoboka uyu munwa gutya uratumba ubu imbere hari ikinyama kirimo gitumbye ngo ni uko byangendekeye umwaka byamfasemo sinabona nsumbishaho gutyo ubwo rero bati wewe nubwo bigenze gutya nijya kwa muganga urebe ko byagenda njye kwa muganga ati rero twebwe ibingibi natwe ntitwabishobora keretse ugiye i Kanombe yego ati ubwo i Kanombe niho babishobora ubwo mbura ubushobozi kwa kujyayo ndaza ndiyicarira uraza uriyicarira hari uburyo yenda abantu batandukanye yenda tutari buze no kugarukaho cyane
yenda bagiye bakugeraho mu kugufasha hari ibyo bavuga abanyarwanda baravuza ugize hari ugerageza kwivuza biranga cyangwa warerekeye uravuga ati mu kinyarwanda ntaho nagiye muri kuri ntaho nagiye ndi kuko nabonaga none se na muganga byari bimunaniye ikinyarwanda cyari bumbure niki yego ntaho nagiye pe hari nagize amatsiko yo kubona umukecuru ugeze muri iyi myaka wibana mu buzima bugoye utagira aho uryama utagira gasafuriya utekamo utagira ishingiye na rugero ndaza kubivuga gutyo kubera ko ari nako biri ahubwo ari ibibazo byinshi cyane nk'ibi bitandukanye wambwiye ko abana bawe nabo bakuze bakajya kubaka ingo zabo nabo ubushobozi bukaba ari na bari batatu nabo kandi nabo ntaho bashingiye nabo nuko nta kintu bamfasha bajya bavuye hanze nta kintu bamfasha bo rero siko ntuzwe n'Imana n'umuturage akampa yego none se hari uburyo enda hagenda haza nk'iyo mishinga runaka itandukanye nko wa give up waya gafaranga kavuga tereka ngurema gatenge nange ninjya nseruka basi byibuze njya mu misa ngurema gatenge nakaguzemo nuko abaturage banyu bakiramo akazu nuko niko ndimo amafaranga ashira gutyo ndonye nsubira kukanje ubwo narabonye ndarya ndankurumva buri muntu bamuhaga 80 ndarya ndambara ubwo nuko buri kenura icyo gihe ndi kenura ngo rero baragiye tangiye ibyo ni kenura byose byansazeyeho byararangiye yego ubu ni ukuvuga ngo ni ubu buzima urimo uyu munsi kurya iyo utaje nka gutya hano hantu ngo abantu bagufashe nduvuga ngo no kuburara uraburara no kuburara ndaburara ndagwirirwa nkaburara bibaho kange nko mu cyumweru kusho kurara nk'inshuro zingiye mu cyumweru cyumweru mu cyumweru kimwe kurya kuko nabonye bigoye ubuzima bwawe yanjye nka kabiri none bibonye ndarya ku manywa na nimugoroba ubone nejo nkazongera nkarya niba nta bibonye rero ntiyicarira aho ngaho nuko rero hari abantu benshi cyane badukurikiye byanditse tuvuga ngo mu biro bya rudahatse si byo se nayo ari inkumi nziza ariko uburwayi bwagiye buza burankosoma ntanga ahantu habi ngo ni uko ubu bwamaze amenyo mu kanwa ntaryongera aho gutyo yamva nk'umuntu w'umukire ufite ibintu mba ntungwa n'ibintu byoroshye nk'uburayi nk'agaceri n'iki nawe kuvuga ngo ikijumba cyangwa umwumbati umwumbati ibishyimbo ngo yambitetse ngo natinze reka nkureho tubiringe ntabwo nabishobora niyo ngo no kurya bisaba ibiryo byoroshye byoroshye yego hari uburyo nk'ubu ngubu se nanjye nakomeje kugira amatsiko kuko nabonye n'amenyo yarashize ntayari mu myaka 85 ufite irenga n'amenyo batangiye gushyiramo nakongera nabona uburwayi ugasanga nagakoma cyangwa se n'ibindi nk'ibyo biryo byose bugiye byoroshye tubwire nako gakoma se ntagakura nta mafaranga ngira ngo ndagura ibigori ntashyikaga mbere ku bubasha bw'Imana nuko Imana itavuga ariko ntiyinyirebera nikwirebera ukomeje uko mbayeho yego ndabona nambaye n'ishapure ndakura mu Samari y'ubu bahebuje abagore bose mariya mutagatifu mubyeyi w'imana urajye dusabira kera abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen ubu ngubu ntabwo ujya usibamiza na niba turasubye urayibasha mu gitondo njyayo kuyimurira rwose ko mba ntacyo nkora mu rugo nzinjira mu misa mu gitondo ukareba n'abandi bantu urebana n'abandi bantu hari ubwo nyine niwo twaganira nk'ubwo bubabare bwanjye nk'uko akambwira ati ngo nguhe udushyimbo ujye ubitekera ubu niko bimeze ntabwo nasiba misa kuko niho Imana iguhera ibisubizo nanjye nyine iyo ntegera Imana urumva duhunguka nari umupagani umupagani ntabwo ari wakabatizwa noneho ngeze mu rugo ndavuga ntese ubu uko mbona ngiye gupfa abakirisitu baje bakambatiza iyo gupfa ntacyahana nayo ndababwiye baranga bati nta muntu ubakiza umuntu ugendagenda iyo gupfa bari bakiza uwenda gupfa nuko nibwo bagiye babwira padiri padiri niwe waje aratubakiza n'uwo musaza twari kumwe aradukomeza aradusezeranya nuko aritahira umusaza we yatashye ryari
Amaze imyaka itanu. Imyaka itanu. Ubwo yagusize muri buno bubabare. Yagusize muri bubabare nyine urumva ntako twari tumeze ari wari nanjye ntako twari. Nta wateruraga undi ntawe. Nta bishwe. Urumva nubwo twakenyaguwe n'urwo rugendo ko kwiruka imisozi tutazi tutaramenyereye kugenda. Nicyo cyabakenyaguye abantu. None se nk'ubu ngubu urabona kuza yenda nka kuno ku gasantere mugenzi muhuye kayenda ukuzi wakugirira impuhwe se cyangwa n'ubundi buryo nk'ubu ngubu bwose akagukoreramo akaguhereza cyangwa se n'ukundi nk'uko kose hari ukuntu wowe uba utekereza ukavuga ati mukecuru ku myaka ngezemo nanjye mba nkeneye kwicara hamwe mba nkeneye kugira ngo ubuzima bugire umurongo mu buryo bumwe cyangwa ubundi no kugira ngo nawe ubwawe ubashe no kugira ngo nawe ubwawe kuba wakora turi mu mutwe tworoheje two mu rugo yenda nawe ntabwo wakwicara gutyo udakora Icyifuzo rero urumva muri ibyo akora urabona uracyakomeye ufite imyaka myinshi imbere ariko ibyo ari byo byose hari ikintu witekereza ukavuga ati nanjye ndashimira uyu mushinga yivu wampaye 180 ariko uyu munsi wa none ikigaragara cyo n'uko ibibazo n'ubundi biba bigihari nta nubwo byanashiraho ariko hari ukuntu umusonga woroha nicyo cyifuzo ufite wowe ku bwawe ubona cyakubera nk'igisubizo ukavuga ati kuvuga ati byibuze biramutse bikunze bamwe nuwa mu bushobozi bwo gukira ntakama nanone urumva inda niteranya nanone akampera inda nkarya nkaba ndebye ibyise kabiri nta kindi cyifuzo ibyise kabiri nkaba ndebye ibyise none se ngire mu gihe imana itaramuraho ukuboko wese akeneye kureba ibyise nkeneye kureba ibyise no kureba iterambere ariko nabagenda ngo ibintu byabaye bibi abantu bagenda ngo ibintu ngo byarushijeho kuba bibi niyo witegereje nawe ko ubona byarabaye bibi cyangwa ngo biri bibi ntabwo ibihe byabaye bibi twebwe nawe twite dushimira Kagame Paul kuko yadushyize mu buzima bwiza yego uretse ko njyewe nyine mbabaye ariko nyine ndamushimira mbere y'imana kuko yanshyize mu buzima bwiza perezida Kagame Paul Paul Kagame wari wamubonaho kadatse ifoto kereka ifoto yonyine ubu ni nk'ikihe kintu ujya wumva nk'uyu wamushimira yenda ku kiringo cy'imyaka giye gushyira 20 ko kuva muri 2023 2023 urumva niwe ufite inshingano zo kureberera abanyarwanda ku isi hose niki kintu wamushimira kuko yamushimira ndaryama ngazinzira ntacyo nikanga hanze nikanga umuntu uza kunyica ngo turyama tugasinzira tukarya tukanywa winywe akashera winywe akayoga ukataha neza amahoro ukigira mu nzu ukaryama yego rero Paul ntacyatuma tuba tutamushimira yego azanye umushinga yatuhunguka yaratugaburiye yaduhaye ibiryo aradufungurira rwose mu masoko nta wundi muperezida nukuri ariko Kagame Paul yarakoze cyane imana izimuha umugisha imana imuha umugisha cyane imana imuha umugisha n'ubu kugera haniwe ni ukuri byinshi cyane akora byiza byinshi cyane none hari ukuntu nk'ubu ngubu zino nzego z'ibanze ab'imidugudu ab'utugari n'umurenge wigeze bagera aho urabwira ati ngena nabuze uko nakwivuza cyangwa se nabona ubuzima bw'imibereho burangora ya mafaranga se yabasheshaga ngo yeho urayafata ingoboka harya utwihano tubonye bampa bitandatu barabiguhereza iyo nabibonye niwo munsi nanjye ndya bitandatu se ukwezi kose iyo nta yabonye nyine ntegereje kwa kwezi ubwo nyine mba nshonje inzara iragukubita bye ariko iyo batumpaye umunsi ngura agatoki nkagura utuntu dusa amakiki
nkarya yego akasamaki hano karaboneka nwate ukaraboneka ukanwa ku gasosi nwa gasosi ubuzima bugasubira imembe agatima gasubira imembe gasubira imembe abona bonya nagura ko kayo kane nagasomaho numva kandi utiye yamazinwa naye nwa nkaje kuyaruka abagatamura kabasha ndakabasha ako ndakabasha ubusa nabwo kaku zengereza ku buryo ushobora kuvuga gake nasi bari bahari mu bintu cyane n'ayisilamu nwa gakenya agacupa kamwe kwegera mu rugo ka primus nka kanwa ka primus yakaza primus n'ayigera ku mafuwe n'ufaranga nabo ngo nka akagwa senaka akagwa k'ibitoki k'igitoki original mwiyengeye kagura ngaye sinanga agacupa wacha bo mbona 200 icupa ni 200 Ntabwo ari byo byubu hari byinshi cyane byagiye bihinduka hari na byinshi cyane byagiye biza hari nibindi byinshi cyane navuga ngo byagiye biza bikaba ibisubizo harimo ne byagiye biza bikaba ibibazo ku bantu nuvuga ngo ibihe bihora bihinduka ariko icyo niyumvira kimwe n'abandi bantu badukurikiye cyecu ubona ari nk'ibihe bintu byagahindutse muri ibi bihe kuvuga ati ibi bintu nubwo ari iterambere ariko ibintu ababishinzwe bazabyigeho babihindure mu rwego rwo kugira ngo ibi bikomeze kugenda neza nubwo nababaye ariko hari byubona nawe kuvuga ati ibi bintu nange natanga impanuro kuko twe twitwa impanuro nyine byo mbona urese ko abantu twahunze tugahunguka tukaryana tukaba tutakimenyana umwe mu gihe umuntu n'uwawe kuri iki gihe ntacyo kumenya pe yibere yukwe ari ifaranga ryiwe ari imyaka yiwe yibere yukwe nange yamaze guhinduka gutya ntamenye niyo mpamvu rero tuvuga ibintu byarahindutse abana se bintu yenda byibuze baracyagira cyangwa mfurara mutuma amazi akayazana wamubwira ati se wancaniye muziko akabi kuko kuyatiriza muziko biragana nanga uwo twegeranye nk'uriya muhungu wanjanye ndabitubwira ako kana ntitindi nsanira kwansanira njyana karindwi nzanira amazi niko bimeze yego naho nta mukundano abantu bafite cyane umuntu asigaye akundana n'uwo bahwa n'ijurugo oya n'aba bana nabo basigaye baryana n'aba basigaye baryana mbese iyo muntu iyo muhujije urugo ubwo muba mubanye muba muganira muba kuko muba muhuje ntacyo bizaje kumufata nyahora nkanjye ivuga ngo muhuziye mu rugo ngo se ngo wampaye n'agafaranga nkigurira n'agacupa ubwo ntabwo bimukunda cyangwa ntiwampaye agafaranga nkajya kwihaye isoko ntabwo bamwemera niho niyo majyane dufite nawe ntayanje nta muntu utera ngo aragukubita hamwe cyose kukureba gushinyagurira gusa ko ugiye gupfa ko nta kuntu umeze ko na kera ariko wari usanzwe ngo uze tubamo neza hari ubundi buryo ntekereje urumva uburibwe ubufite mu mubiri birakubabaza cyane mu bihe buryo cyangwa wumva ari ibisanzwe mu mubiri nta birambabaza hari ugutangirira nk'aha gutya yego birambabaza reba nk'aha ngaha hose nawe nababaye bamaze guhisha ntibahinda guturika ntabwo mbizi ubwo rero nuko mbana nabyo nkajya mu nzu nkaryama nta kindi nakorera ese abantu bavuze ko uburwayi bushobora kuba buturuka ku kintu niba yenda harimo mubasha kuganira nubwo utabashije kugera kwa muganga uburwayi bambwiye ko bwaturutse ku nkabi inkabi se sinye nkabi yayindi ifata ku gutwi yaba rero noneho yafashe ku munwa aho kuza gutwi yafashe ku munwa katangiriye ahangaha cyatangiye agitumbye nk'intobo kagenda kaza buhoro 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 kirinda cyakura kirinda cyakunkobora uyu munwa ubwo ni ukureba ahangaha nta mubiri uhari uretse ko witekera gusa se ntaza ndabona ubundi burwayi mwuka byaramuye ntabwo mbizi kugeza gusuzuma ibya kanseri
Ntabyo byo nta nibyo zi. Ntabwo biba kanseri se. Bera kuri gaso. Ntabwo mba nkiriho. Ntabwo ubukiriho. N'uburwayi bugize. N'uburwayi bwizanye ahubwo buza ku mukene aburwayi yabwibuza. Hari uburyo runaka yenda nk'icyifuzo wagize ku buyobozi barebera abaturage mu nzego zo hejuru. Niki kintu wabisabira mukecuru? Izo hejuru hamwe rwose utabasha kugera guhera ku karere kuko ku murenge wahagera ku karere ho banza namenye utazi akanjinarwa mubone namusabya inkunga yo kumfasha iki rero agufasha iki akamfasha inkunga yo kugira ngo nange ngere mu mavuriro maremare maremare ngo nyine mbonye iyo nkunga nagenda nkajya aho hantu za Kanombe bambwiye naho rero nayibonye ko nta kundi we wumva rero mbonye iyo nkunga numva n'icyo kurya naba nakibonye. Hari uburyo se urumva ibyo byose iyo bije n'ubundi byose birazana yenda kwivuza byo urumva ni umushinga munini utamenya ngo ni n'amafaranga ye byatwara hari ubwo bigeze avuga ngo byatwara aya mafaranga aya n'aya njyewe ntabwo njyanwara amafaranga kuko mburirwa kuri mituweli ujya kuri mituweli uretse kushaka yo kugenda nziyagusha n'imodoka n'iki uri muri ariko se nuba muri babandi leta ivuza ijana ku ijana yona agakarita ke kumuganda gafite kuragafite wabuze amafaranga y'amatike gusa nabuze amatike yo kugera kwa muganga ibindi ariko murwaza abo ntiwamubura ntabwo namubura niki ntihabura wakwiye ntihabura tujyane ikindi cyo kurya naho kuba nabyo nabonye ari ibindi bibazo bikomeye cyane ntabwo uba ufite ubwoba bwo kwibana mu nzu wenyine muri buno buryo nari ndabufite ariko nta kuntu nabigenza hari utwana tuza tukaryama mu nzu tukaryama mu nzu ngo ntabwo ngo baze baza none bumve ko mpumeka nibyaba byanze ibyo umunwa wo kutavuga babibwire iwabo kugira ngo babibwire iwabo bati umuntu yabuze uruvuga ngo rero ni uko twana turajya tukaryama tuvuga cyo tukitanga tugahita tuguhamagara mukecuru kugira ngo tuve kuvuga bakamuhamagara ngo rero bakagenda bavuga ati yabyutse muri ibi byose umaze kunyuramo muri bino bihe bitandukanye ubuzima butoroshye wagiye unyuramo ahantu hatandukanye ni ikihe kintu gikomeye cyane isomo ry'ubuzima ushobora kubwira abantu badukurikiye aka kanya bamwe bati utazi umwanzi asiga umubiri bamwe ati umubiri ubyara udahatse kuko ni byinshi cyane tugenda duhura tuyihamagariye muri ibi byose ni ikintu wabwira abantu badukurikiye aka kanya ikintu nababwira ndashaka ubufasha pe ni irihe somo ry'ubuzima wabasangiza isomo ry'ubuzima wabwira ati urahumvura ugeze mu zabukuru ibyo ari byose hari icyo wabwira abana bawe hari icyo wabwira abuzukuru mu urwo rwego abavandimwe n'abandi urumva nyine hose ifi umuntu arakubwiye kuko njyewe ndashaka kurya mu gihe nkicaye nkiri ku isi ndashaka icyo ndya ngashaka n'ubuzima nanone kugira ngo ndebe ko nazapfa wenda iki kintu gitandukanye ni ibintu bikomeye cyane ariko na cyane ko numva nawe ugeze ahantu ukeneye amaboko y'abantu abantu badukurikiye umuntu ushobora kumva ashaka kumufasha ni ukuri kecuru hari telefone ugira se oya nta telefone uramenya kuyibara banza utarangije gusoma ibyo urabizi ntabwo wigeze ugera mu ishuri ntabwo nize ntabwo wigeze wiga nta kibazo ariko turaza kwifashisha ubundi buryo ariko turebe ukuntu umuntu ushaka gufasha umukecuru byibuze no kubona icyarya ese nk'iki kintu uba ukumbuye kurya mukecuru kandi uba ukumbuye kurya akantu ukunda ariko ukabona kubera agafaranga ari ikibazo hari ako gaceri hari ikirayi agaceri ubwo ni umuceri umuceri hari agatoki byose mba mbishaka ni uko mbigura ese hari munsi y'urugo ugira ntaho none se ko ntuye gutya munsi y'urugo nk'ahantu ku muntu duturanye ahawe nahubatse inzu honyine si hari abandi bavandimwe muvukana bakiriho ntawe ngira
ntabugira nababyeyi bose barataba bose kera bapfuye kera nabyirutse ndi umwe ndi kuba kwa mama apfuye kera data apfuye kera ndihakirwa kugeza kiki kugeza kigihe aho ngeze ngahakwa aho ngeze ntakwa ubwo ndinda nyakura eh no kuvuga ngo wamenye ubwenge wisanga uri wenyine nta babyeyi nari mfite ntabwo wigize ubona mama ntugize ubona papa yeah ntugize ubona umuvandimwe Nije wasigaye nyine ngoki. Umenye ubwenge basanze bamwe bagiye bazira iki se? Ubyo kwiyakirwa se ubwo hari umwana w'umukobwa yajyaga kwiyakirwa byarashobokaga. Yaje kwicaranwa muri uru rugo. Ukabaho inkwi n'amazi, babuze guhinga ugahinga, bakakugaburira hari ikindi. Nuko wakuze. Nuko nakuze. Amubohera umusambi. Hari ukundi se? Se kwa musambi icyo giye kuba umusambi n'icyo cyari kigezwe ku mukobwa eh n'icyo cyari kigezwe abo buho no gukaraga gasatsi aya buho rabije ku mukobwa umusora mu intebe ari umusoro w'icyitse ari umusambi n'icyo cyari tumye babiva eh sura muco ubundi tuzemera ucike koko nabe umuco waracitse nta mukobwa uboha kuko intebe ziba ziri mu nda mu rubohero byaranze byaranze uba amateka yo mu rubohero kwisha mama byaranze mu rubohero ntabwo rukiyaba ubona ngaruka bizagera kuba nabo bakobwa baramenyereye kuko imyaka yose barabizi n'abasore babo barabizi barabimenyereye ni ikintu gikomeye cyane ariko ati wampa umuceri wampa ako gatoki wampa ako runyanya wampa ako kagwa ako kagwa cyane ariko kabura neza ubuze nzi uko ndi bujyayo muhira nta faranga mfite nibura ngo ndakanywa mu nzira akagwa hari kagura ibiceri 200 200 nukuri ndakakugurira uyu munsi imana iguhe umugisha amen urakoze cyane kuva twahuye akagwa urakoze rwose duhuye yenda rwose ndavuga ndeka nkuganirire kuko nakomeje gukorwa ku mutima n'ubwo burwayi n'ubwo bubabare no kubona utagira epfo na ruguru ariko ubona yitayo usa neza pe ntukuri den ukorera nabaje gukemeza nk'ikibyimba nabyimba maze rero bifata ahangaha gutya noraha ahangaha yagihe kimeshi nk'umukozi kwa munani izuba rimwe ribari hageza aha ubwo nunama gutya bikanga kumva biratakara none yagiye rero kwa kindi imvura yamara kugwa ukumva amahoro aragaruza amahoro aratashye rero nkakora umurimo ngacana mu ziko nawe ubundi haba kiri mu kwezi kwa munani kuri iryo zuba abahashyushye ntabwo mba ncana mu ziko tubona hegera ntabwo nakegera umurimo Okay, uburyo nk'ubu ngubu ni umukecuru kije ngo tuganiriye nk'ubu ngubu ni ikintu kigushimisha mu buzima byagira kumva rwose ukumva uranezerewe mu mutima ukavuga ati ibi ni byo byishimo byanjye ubundi njyewe ntabwo ngira agahinda ku mutima nta gahinda ngira kuko buri gihe mpora nishimye iyo niviriye mu kiliziya nza nishimye cyane kuko negereye imana nishaka ko umwuka uvamo izabishaka izabikora ariko singira agahinda iyo nabonye twongeye ndaganira n'abandi ngasabana n'abandi ubwo ugasanga ndaho ngaho nyine iyo njya kugira agahinda mbona aranapfunda hari uburyo nk'ubu rero saza ngire ngo tuganire ati mu misa ibyishimo urumva ibyishimo biyeva hehe gusenga biva mu rusengero gusenga bifasha umuntu bimara umubabaro kandi bikingura ijuru ijuru ryose rigatabara cyane rwose ubu nibi warabisengeye nibi ntabisengeye ntabisengeye ni ikiyabimana nkabona wumvura ni ukuri nubwo tutakuba ariko reka tujye kubere byibuze abavugizi ariko mu mbere y'ijisho aha uvuze neza cyane hari ubundi buryo ngira ngo nkubaze hari ukuntu nk'ubwo ku mutima wawe uvuga ati ibyishimo niyo ndirimbo igufasha wagiye gusenga ubu ngubu uranahazwa ariko ndahazwa umubiri wa kirisito amena dawuri mu ijuru niyigushimisha iyo dawuri mu ijuru niyimfasha cyane n'umuhoro uyisubiramo niyo ndyamye niyo nitanguye ndayivuga urayivuga n'isengesho ryo kwicuza ibyaha iryo sengesho niyo navuga iyo dawuri mu ijuru ryo kwicuza ibyaha reka turivuge kugira ngo ibyishimo bize dawuri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose kishaka gikorwe mu nzu nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga urugihe none tubabarira ibicumuro byacu nkuko natwe turabaducumuyeho
ubutane mu bitwoshya ahubukize cyago dawe ibyaha byose nakugiriye ndabyanze kuko binteranya nawe bikadutandukanya ari wowe ndengera tabo binkize sinshaka kubisubira ndashaka kuwawe amen ibyaha byose bibabarirwa ibyaha byose bikabibabarirwa eh ariko umva ko nange mbizi urabizi urabiye mu kirisi duze wega nkabibabarirwa gutyo ijamira urumva sije mu paka zije nyine sinayigondoza ngo mburiye ngo sewe mfubye wenyine sije mfubye wenyine nabandenze aranababaye mfubye muri hege cyaje nasije bariho bafite agahinda ko rero ntabwo nije wababara ntabwo rero nyonyine wababara nicyo kintu umva se ikintu numva rwose nta kindi kindi nicyo kintu wabwira imfubyi izindi nge babandi bantu imfubyi urumva abandi nje nabwira imfubyi kwizera Imana Imana irukiza abapfakazi bo abapfakazi bose baze bizera Imana Imana niyo yaturemye niyo yatugejeje icyo gihe abafite uburwayi bwa budakira ubumuga n'abafite uburwayi budakira n'abahozwa imbabazi birashobora kwihangana utihanganye rero mu by'isi uri kugenda ubona wanasa se bakunda ukunze kuvuga tuvuze iby'amarozi ndibuka kandi ikibungo baravuga ati ikibungo baravuga ngo abantu barebaho ngo bararoga baragasindwa n'Imana batsindwe mu izina rya Yesu abantu benshi nabo numvise bagaruka ati baba ari abantu bamubwirishwa n'uburozi wowe ntabwo ari abantu ngo baguhumanyije nk'uko numva abantu benshi cyane babivuga barandoze bahuraga iki se ntabwo mbizi pe barandoze bivuze hano mu mutwe bivugiramo bivuga gute bintuka nuko bishobora umutwe bivuga gute ibi bivuga mu by'ibirozi byabi mbese namenye uko bumva bivugira mu mutwe buri gihe se buri gihe kwa rero nuko niko tubayeho hari hari iwacu aho nta barozi gusa utirinze ntiwavuga ngo uyu munsi uraramuka cyangwa ejo niko tubaho ntajye nageze ngo ni abantu bakunda guterura ubwo ahantu ngo ikibungo ngo bagendere ku dutaro ikibungo iraroga ni ukuri kw'Imana iraroga ntabwo wabeshya imyaka 80 ufite ntabwo wabeshya ntabwo nabeshya cyakora ntabwo ari bose ntabwo ari bose n'imfura zirahari ariko hari abantu ntihabura urunturu nubwo umwe umwe agatukisha bose ariko abahari abahari ariko ntabwo ari bose wajya nivuga ngo ikibungo yose iraroga oya bikorwa n'umuntu umwe bikorwa n'abantu babiri ugasanga ariko bazengereje umusozi wose murawuzengereza ye nanjye niba ntungutse kuri uru rugo ntazi ni mu mazi yo kunywa akamvangira urumva ko abasazengereje umusozi bazengereje umusozi byacu rero reka henda sinzi niba ari ikindi cyifuzo ufite mbere yo kugira ngo nkureke nanjye nkomeze ngo nanjye ndikwerekeza mu bwana cyambwe mu bwana cyangwa se urahazi umusozi ya ruguru mu buganza mu buganza ku buganza iyo ngiyo ndasamugana mu buganza ariko manuka ngana bwana cyambwe wigeze utemberera se bwana cyambwe akanumva havugwa ku buganza se mu buganza naho nyine twumva bahavuga kuko nyine twabyirushye twumva ubuganza ubuganza ariko rero ntabwo nahageze ntabwo mpazi wigumiye mu gisaka wigumiye mu gisaka cyacu uba ariho ushaka ndahashaka ndahasarira urahabyarira none dore ubuse ntabwo wumva i Kigali hameze gute i Kigali ho twaciye tunguka muvuye he we mwarahungiye hehe mwibwe ndahazi se imisozi se ndayizi ntabwo ubyibuka ntabwo iyo bazicishaho mu modoka babagarura batugarura mu byacu Imana ishimwe yaduhaye abayobozi beza arakabyaye Kagame arakabyaye karakarambira mu Rwanda rwe ni ukuri none se uzongera umutorere nje ni amatora yageze ningezayo uyu uzagezayo gahunda ni ku gipfunsi ku gipfunsi urahazi haba hameze gute ku gipfunsi kiba kibumbatiye iki harya kibumbatiye u Rwanda rwe ubumwe demokarasi n'amajyambere yatubumbakiye yadushyize mu majyambere yego yatwabaga mu byatsi kandi kuko ntari muri nyakatsi imvura yagwa inzoka nazo zibamereye inzoka zijya hejuru zigwa mu nzu zigira gute ariko mbwije ukuri
ntanyundi mwego tuzaye bankaga ubu bya byose twarataye ibishoro bwa bigwa mu nzu imvura yanyagira nubwo wabugize gute ariko byibuze bavuga ati biraruta mbere biraruta mbere muri leta turimo ni kimwe niyo twahozemo ngo nyabyarimo biratandukanye kadushimira imana rero ngo sabire umugisha abantu bari badukurikiye ubasengere unasaba imana rwose bakore ku mutima bagufashe isengesho ritoya ry'umukecuru nkawe imana iryumva vuba cyane n'akimenyesho nta kibazo ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen ngwino roho mutagatifu nganye mikino bakwemera bagukunda ohereze roho wawe byose bishya n'ibyo byabona guhinduka dusabe none wamenyesheje abantu kwemera roho mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe gukunda imitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu dawe uri mu ijuru izina ryawe ribongonawe ugire hose gushaka igikorwa mu nzu nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga urigihe none tubabare ibicumuro byacu mutima bagicumuye n'iterane mu bitwoshya ahabwo dukije icyago ndakuramutsa Mariya wuzuye imihorana n'Imana wayabuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara ufungiwe Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana uraje dusabira tubanyabyaha ko n'igihe tuzapfira Yezu wacu tubabarira ibyaha byacu kandi turinde umuriro w'iteka kagariro w'iz'abantu bose byasebebye cyane cyane cyo kuba kenewe impuhwe zawe ewe witeguye Imana iguha umugisha cyane rwose byose bibe bishya Yesu wacu tubarira ibyaha byacu byose bigire bite byose bibe bishya ni byiza ubutumwa bwumvikanye kandi kirenze kinaruta ibindi byose nuko tubashije guhura kandi tukaba tunaganiriye nkabana nakubonye so duhuye wanyibuka wanyibukira kuki wambaye ishati nakumenya ishati yambaye natumenye umusenge nahinduye wahinduye nyine sinakumenya kubera ko nta n'amasonunga yego reka ngushimire cyane reka nanjye nshimire n'abantu badukurikiye muri kino kiganiro binajyanye n'uko duhuye nanjye nihitiraga ariko akaga ko ariko sura kugurira amata inzoga ko atari iz'abato n'abakuze ntacyo gutwara reka nguhe amata inzoga si iz'abato Kagame ne yatanze inka yahaye inka abanyarwanda nayo guhaye gira inka ubwo noneho ndayiragiza iragize bayima ibiryo ntiyapfa baragushumbushije se ntabwo banshumbuza nta yindi natora kubera ko iyo yari imaze kunshyira nabi kubera ko nta mushumba nabona nta mushumba wabona ariko reka yatanze inka reka natwe dutanga amata yaduhaye inka urakoze cyane nake karirimbo waririmbira Perezida Kagame se kamwereka yadukuye mu kaga no mu kangara tete yadukura mu rwobo rw'intare yizeru ha rwatwari tugiye ntabwo nabimenye nta karirimbo uzi nakanaka ahubwo yayamyanya yayindi tuzarwubaka aha turirimbe rero abana b'abanyarwanda tuzarwubaka abana b'abanyarwanda tugire nka paradizo ku isi hose tuzarwubaka na natari yarwubake emasi yarwubake namwe mu rwubake rero kubaka u Rwanda ntabwo ari ikindi ntabwo ari uguharura imihanda gusa nta nubwo ari kubaka amazu gusa ahubwo ni ugufashanya no gukundana no kunganirana muri byose nuramuka utabaye umukecuru uzaba wubatse u Rwanda nuramuka utabaye uwo muturanyi nuramuka utabaye abababaye uzaba wubatse u Rwanda nuramuka gufatanya no gufashanya niyo muno musingi w'iterambere ibindi byose ubumwe bwacu nibwo buduhuza nibyo biduhuza kandi bikatugira umwe mukecuru ndagushimiye cyane urakoze nukuri nawe urakoze cyane ngushimiye kuri akanya umpaye
kandi Imana ishimwe ko yemeye ko duhora tukaganira nakagaruka Imana nibishimo zabona ngarutse nikoreye uwo muceri cyankuzanira ahantu ryama urumva cyankuzanira nukuri gahora ni mundu mu Rwanda abantu bumva rwose twajyana muri no gusura uyu mukecuru no kumufasha mukomeze mutwandike cyangwa muduhamagare ibitekerezo n'ibyifuzo byanyu biremewe ntabwo byoroshye kuhagera ubwo uzanunturutse hirya cyane ariko naje Kigali hirya yo mu bwana cyangwa iyo nakubwiraga ndahagera mu bwana cyangwa nkaharenga nkakomeza ngana mu Nduga mu Nduga urahazi Nduga ndahazi ntibahavuga nyine ibwo ngani bwana mukari hose ndahazi aha ntabwo wicara ntabwo nicara mba ndi kugenda gutya nyine kugira ngo ndebe ko hirya no hino hari ibyo twabasha kubona tukabyereka abayobozi nabo bakabasha kubishyira mu bikorwa kubera ko turi ijisho rya rubanda ariko tukaba abafatanya bikorwa ba leta mu buryo bumwe cyangwa ubundi Imana ibaha umugisha cyane rero ababanye natwe mwakira iryo sengesho ry'umukecuru ariko na cyane cyane ko muze no kwibuka ko nawe akeneye gufashwa no gutabarwa ku imyaka 80 ni imyaka itari mikeya ariko nanone muze ko imbaraga z'umurizo bazamaze kuba nkeya rero cyane nakagaruka cyacu Imana iguhe umugisha kandi kurinde ikomeze no kurinda abanyarwanda bose tunabibutsa ko mukomeje kubana natwe ariko mukomeze gukundana mukomeze no gufatanya munafashanye muri byose turabakunda cyane ndi yare Pacifique Kwizera Imana ibaho umugisha izina ryanjye ngo nirihe Kwizera ryo ryumvira ariko irindi sinarime iryindi ryo ryihorera ndi kwizera kandi kwizera kurarima nawe wizere ko Imana aza kugirira neza ibiraza gukunda ntagiye ntayizera nukuri Imana iguhe umugisha cyane turabakunda nakagaruka mukomeze kugubwa neza abakunda n'abakurikira ibiganiro ariko njye aha ngaha nta kivuze ubu hise wishima cyane kugana nawe biragushimishije nashaka kubona nganira n'umuntu ntazi nanjye atanzi ubuse tukaganira tugaseka nta mujinyi ufite nta n'agahinda nta no kunegura ngo rero ko kivuga rero ko kigira byose byabaye bakunegura se nabyabuze n'iki kuba byanshimisha dukundane rero ejo ni heza Imana iraje ibihindure si ibyo se ibirenze ibisamahane n'amahane dukundane rero tukomeze kugira neza kandi ibyiza muzabisanga imbere Imana ibarinde turabakunda cyane Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.